Wongeye kwirirwa abakunzi ba radio televiziyo Nuru ya Mashariki ivugira ku muyoboro wa YouTube. Turi hamwe uyu munsi mu buryo bw'amashusho ni Sentama mwari mumenyereye, kugira ngo muramenyereye haba kuri radio televiziyo Nuru ya Mashariki, haba no kuri ku Muco Wacu TV, ndetse hari n'izindi nsura ngatangiraho ibiganiro. Ikiganiro rero tugiye kuganira uyu munsi, hari ikiganiro kigeze gutambuka cyitwa ngo ukumbuze Masisi, ngutembereze Masisi. Duca igice kimwe, ariko abakunzi bacu badukurikira baza gusaba ko twazaganira no ku kindi gice cyari gisigaye, kuko Masisi ni ahantu hagari cyane, ntabwo twabashaga kuhavuga hose mu kiganiro kimwe. Uyu munsi rero tuje muri iki kiganiro tugira ngo twerekeze no muri cya cyerekezo tutagezemo. Masisi ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uhageze uhagera tuvuge unyuze i Goma ukamanuka ibirometero 27 ukagera mu Isake. Muri icyo kiganiro cya mbere rero twari twanyuze inzira yo mu Kimoka. Uyu munsi rero turagira ngo noneho dukomeze inzira iva mu Isake yambuka ijya Mushaki, uzamuka ujya Mushaki, aho ugera wabanje kwambuka umugezi witwa Gihira uri hariya mu Isake, ukazamuka Rutobogo ugakomeza uzamuka ujya ku Mushaki. Nituzamuka iyo nzira rero, iyo ugeze muri iriya nzira uba winjiye muri Masisi. Iyo ugeze hariya mu Isake, kuko uriya mujyi wa Sake uri muri Masisi, uzamutse rero iyo nzira izamuka yambuka Rutobogo ukazamuka werekeza ku Mushaki. Iyo ugeze ku Mushaki nayo yigabanyamo ibyerekezo byinshi. Uri ku Mushaki ushobora kwerekeza Karuba, uri ku Mushaki ushobora kwerekeza Ingungu, uri ku Mushaki ushobora kumanuka Imatanda, Bihambwe ukajya Rubaya. Bihambwe uko ari mu mahuriro y'umuhanda, ushobora kujya Rubaya mu ruhande rw'ibumoso umanuka. Ushobora no gukomeza imbere, aho ukomeza werekeza za Gisuma, ukomeza i Gatare, Buguri, Rusheberi, umanuka Karinga, Mutiri ni Masisi kuri teritwari. Hari ikindi cyerekezo nanone, uri ku Mushaki ushobora kuzamuka aho bita ku Mushununu. Ku bantu bahazi, hari hatuye umugabo witwa Rwabahenda, baranahamwitiriraga. Ukazamuka ku Mushununu, iyo ugeze hafi kwa Rwabahenda aho ngaho naho inzira yigabanyamo ibyerekezo bibiri. Hari icyerekezo kijya i Murambi ni Ruvunda, Murambi aho bita Kwihanika, noneho Ruvunda yo ikagenda igakora hariya hitwa Rumeneti, hagabana na Kirorerwa. Ubwo hirya Kirorerwa ntabwo turi bujyeyo, turareba icyo gice cyo hino. Noneho ukiri hahandi hazi Ruvunda, hari umuhanda nanone winjira mu Gikuyu, mu ifamu ya Bunyori, ahitwa Bunyori. Urahanyura noneho ugakomeza uwo muhanda ukaza guhinguka ahitwa ku Rubare. Rubare iri iburyo, munsi ya Rubare hari Karambi. Hakurya ugaruka nko kuri Ruvunda hari Musongati na Rutobotobo. Noneho munsi ya Rubare nari mbivuze hari Karambi. Iyo umanutse Karambi buriya uba wagiye muri Gitovu. Noneho ushobora kunyura ibumoso ugahinguka Ikadirisha ugakomeza imbere ukagera Ikabaya. Ikabaya naho iyo uhageze higabanyamo kabiri. Hari umuhanda ukomeza imbere winjira muri Kagundu. Kagundu wayivamo epfo ukinjira muri Buhumba. Kagundu uyivuyemo mu ruhande rwa ruguru ukinjira muri Nteko. Aho ngaho uba uri mu misozi iri hejuru y'amafamu yitegeye Bihambwe, uyibona hasi mu kibaya cya Rushoga. Noneho usubiye hariya usohoka muri Kadirisha, ntujye Kagundu, hari umuhanda uca iburyo umanuka, nawe iyo ugeze imbere wigabanyamo kabiri. Uw'iburyo ukomeza ujya ahantu winjira muri Ngendambuye. Ngendambuye ni imanuka igakora epfo kuri Gitovu centre. Ngendambuye ikagabana na Karambi.
noneho hakaba n'umuhanda w'ibumoso umanuka ahantu hitwa Ikanigi Gahenerezo winjira muri Kironko. Kironko rero iyo uyigezemo icyo gice kigenda kigarurwa na Rushoga, wa mugezi wa Rushoga, kuko uba wamanutse Matanda, Oso, Nyakajanga nyine, Bihambwe ugakomeza ukagera mu Gisuma, noneho ukamanuka hagati ya Buguri na Buhumba, ukamanuka ukora kuri Kironko, ugakomeza hepfo ukora kuri Rubari. Aho hantu hose rero ni ahantu hagari. Reka nsubire inyuma, nsubire ku Mushaki, tugende tuhaganira mu buryo bwiza bunoze bwimbitse, tunareba n'imiterere yaho n'ibyiza byaho, tunavuga n'udusozi twaho n'ibyo abantu bashobora kuhibukiraho, icyo umuntu yahakumbura. Twavuye rero i Goma tumanuka mu Isake. Tugeze mu Isake tureka inzira, umuhanda w'iburyo umanuka mu Kimoka, dukomeza uw'imbere iyo tuwukomeje tugeraho nawo wigabanyamo kabiri, ibumoso ukerekeza za Kiroce, za Ishasha, Bweramana, Minova, no gukomeza ugenda za Nyamasasa, Kinyezire, Karungu, aho ngaho ni muri Kivu y'Amajyepfo, ugera Nyabibwe umanuka muri Karehe, Kabare ukomeza za Katana ukata ujya i Bukavu. Ubu ngubu tuwihorere twiyambukire wa wundi wambuka Gihira, ukazamuka Rutobogo ugakomeza. Hari abantu bahazi, hari ahantu habaga imanga cyane iteye ubwoba, hari n'imodoka zahagwaga cyane, ahantu bita kuri Dawuri mu ijuru. Kwita Dawuri mu ijuru abantu barahageraga bakavuga bati ni Imana iri buhankure. Aho hantu abantu barahazi babaye hariya. Bigeze ku Mushaki rero, Mushaki ikintu izwiho cyane, ni ahantu hari isoko rikomeye riremwa n'abantu bose, baba baturuka mu mujyi wa Bukavu bararirema, baba baturuka i Goma bararirema, baba baturuka muri ibyo biturage byose, za Karuba, za Ngungu, ahitwa za Karangara, ahitwa za Humure, Matanda, Irushoga, umanutse za Nyambisi, za Mishavu, hirya iyo ngiyo bose n'abo muri Nkokwe, za Kibabi, za Kinigi, aho hose barema Mushaki. Mushaki rero ni isoko ribamo ibintu byose, ribamo ibyo kurya byinshi, ribamo amatungo menshi agurishwa, ribamo ibintu by'imyenda, ribamo ibintu byinshi, riremwa n'abantu benshi. Ni isoko rinini cyane rizwi, kubona abantu baturuka no mu mujyi wa Bukavu bakarirema. Nigeze kugira amahirwe yo kujya ngenda nkajyana n'abantu b'abacuruzi, ngiye nk'i Bukavu mvuye ku Mushaki, uhava ku wa gatanu nimugoroba, cyangwa se kubemera isabato uhava ku wa nyuma nimugoroba, ugakomeza ukarara ugenda, ukirirwa ugenda, ukazagera i Bukavu ku cyumweru nka saa 4. Nibwo ugerayo. Urumva amasaha uba ugenze uko angana, ariko ahanini ngira ngo biterwa n'imihanda mibi, noneho no kugenda mu modoka zidakwiriye, kuko ni amakamyo, ni ukugenda mu makamyo. Ushobora no kunyura i Goma ukanyura inzira y'amazi, nabyo birashoboka. Ubwo abanyuze inzira z'amazi baribuka ibintu bitaga ibikokota. Ibikokota ni ibintu by'amato bitwara abantu mu mazi, biba bihambiranije bikururana ari byinshi. Baribuka izitwaga za Karisimbi, baribuka izitwaga za Generale Muramba, yari ya Bisengimana. Nyuma haje n'izindi nyinshi zitandukanye. Ndavuga ni amato yatwaraga abantu hariya mu mazi, bakagenda bakagera i Bukavu bavuye i Goma, cyangwa bakava i Bukavu bakaza bakagera i Goma. Subire ku Mushaki rero. Mushaki ni ahantu hera cyane, ni ahantu heza hazengurutswe n'amafamu y'inka, haba imirima y'ibirayi, hera ibirayi byinshi cyane, hera n'amashaza. Ngira ngo abahinzi b'amashaza barabyibuka ukuntu bayahinga, nta nubwo bafata isuka. Niba harimo nk'ibihuru aho ashaka kuyatera, ashobora gutema bya bihuru, iyo arangije anyuramo, babyita ngo ni kuyabiba, babyita ngo ni ukuyaminja, akayaminja, ubundi akazasubiramo nka nyuma y'amezi 3 agiye gusarura.
bakazikora ari nk'abantu 100, buri umwe afite ikibando n'umufuka. Ababyeyi, abamama, abakobwa bakazana intaro zo kugosora, ubundi bagahura bakagosora baharuye imbuga mu murima, ubundi bakikorera bagacyura. Kandi ni igihingwa gikomeye cyane hariya, kera cyane, kandi kitanavunana, kandi kigira umusaruro, kigira amafaranga. Hera ibirayi, hera ibishyimbo, hera amasaka n'ibindi byinshi. Reka rero dukomeze. Iyo uri ku Mushaki, twavuze ko ushobora kumanuka i Matanda. Iyo umanutse i Matanda, ni umuhanda uva ku Mushaki umanuka i Matanda. Reka tuwumanuke tuze kureba ibyo bice dufite aho ngaho. Noneho iyo umanuka urenze Mushaki gato, ugiye kugera i Matanda, hakurya ibumoso hari aho bita i Nyabibwe. Nyabibwe rero iyo ukomeje ukamanuka ukagera i Matanda, Nyabibwe igira aho igabanira na Nyamirazo, ubwo biri hakurya ya Rushoga. Nyamirazo hari za Kanyamitsindo, warenga Kanyamitsindo uvuye i Matanda, Kinduzi uyisize ibumoso haruguru, ukamanuka ukagera Nyakajanga. Iyo uri Nyakajanga ni ahantu, ni urusisiro ruri hasi, ko rwubatse iruhande ku nkengero ya Rushoga, n'undi mugezi muto uturuka mu bice byo hagati ya Nyabibwe na Kabaya. Noneho aho ngaho iyo uhageze ushobora kwinjira mu ifamu ya Oso, ni hafi, ariko uba ureba no hakurya ya Nyakajanga umusozi wa Nteko. Ni umusozi munini cyane uriho ibikuyu, uriho amafamu abereye ijisho. Ni ahantu heza, barahinga, bahinga ibishyimbo, bagira ibice bihingwa ibishyimbo, bagira ibice bihingwa amashaza, bagira ibice bihingwa ibirayi, bagira ibice bihingwa amasaka, ahandi bakagira ahari amafamu haragirwa inka. Nteko yose ni ahantu heza. Nteko rero iri hejuru y'ifamu ya Oso. Noneho iyo umanutse mu ifamu ya Oso, umuhanda niho unyura ukamanuka ukagera Bihambwe. Iyo uri Bihambwe, kuri Bihambwe hamanuka uriya mugezi wa Rushoga. Ariko iyo ugiye kwinjira muri Bihambwe neza, hari n'umugezi uturuka ruguru mu bice bya Rubaya, bawitiriye aho uturuka hitwa Imwumba, umugezi wa Mwumba. Uraza ugahurira na Rushoga neza kuri Bihambwe. Kuri Bihambwe ubwo ni isoko, ni ku isoko. Bihambwe ni akantu k'agasantere kanini cyane, ariko nanone kabamo isoko rikomeye. Jye nakuze mbona amamodoka y'amakamyoneti, za Daihatsu, ziriya za Dina, amatoyota, turiya tudupikapu dufite kabine imwe twikorera imitwaro. Nakuze mbona bapakira itabi ry'ibikamba, ibingibi by'ibibabi, ko bararihinga cyane muri za Kinigi na Kibabi. Noneho bararipakiraga, nkumva ngo barizanye mu Ruhango. Nari ntarabona Ruhango, ariko ubwo ni Ruhango yo mu Rwanda. Habaga mu isoko rikomeye bagurishirizamo iryo tabi. Isoko rya Bihambwe rero ryaremaga ari kuwa kabiri, ngira ngo n'ubu ni uko. Noneho Bihambwe izengurutswe n'amafamu, haba Nteko hejuru, Nteko igakurikirwa n'ahitwa mu Budacya, haba Mema, hamwe mwumva ngo mu Bufaransa kwa Nyesi, kwa Barinda. Noneho ugakomeza ugenda mu mafamu kugera Gisuma. Ugeze Gisuma uzamuka ahitwa mu Bidegede, uzamuka ugera i Gatare. Ushobora kumanuka ukaba wanyura Igitsure, ukaba wanyura i Buguri, ukazahinguka i Masisi kuri teritware. Ariko iyo unyuze Buguri uhinguka i Rusheberi, n'iriya nzira ya Gitsure nyirayo ihinguka i Rusheberi. Rusheberi ni santere nini nayo, ariko santere yatejwe imbere n'umupadiri w'umuzungu witwaga Carbone wahabaye, ko yari yarashinze inganda ziciriritse nyinshi. Niwe wazanye ibintu byo gukora foromaje hariya muri Masisi. Umuzungu w'umupadiri witwa Carbone niwe yazanye urwengero rw'inzoga.
hari inzoga yitaga Macozi ya Simba, ni ukuvuga amarira y'intare, hari inzoga yitaga niba ari Rusheberine n'ibindi. Yari afite n'inganda zikora sosiso, urumva ko yari harimo abakozi benshi bazikoragamo. Noneho aho ngaho iyo uhavuye umanuka ugera i Karinga ukahava, ni mu birometero bike si byinshi, ukamanuka ugera ahitwa Mutiri uyisohokamo winjira neza mu mujyi, noneho hubatse teritware ya Masisi. Teritware ya Masisi rero yarimo amashuri, wenda reka mvuge amashuri yaho. Hariya hubatse teritware hari ishuri rya segondere, harimo za primaire, harimo segondere abantu bashobora kwibuka cyane ni segondere ya Bagamo, yari ivanze higamo abahungu n'abakobwa, yitwaga Bustani, Institut Bustani. Bigaga imibare, bigaga math physique cyane. Naho hepfo ku babikira kuri paruwase habaga ishuri bita lise, ariko rikigwamo n'abakobwa gusa, baryitaga lise Kilimani, ariko hari n'abaryita Sengondwe. Ni lise Kilimani, Ngondwe ni umutagatifu ngo ryitiriwe, bigwagamo n'abakobwa gusa. Ayo mashuri yose ni amashuri bigaga babamo. Reka nsubire ruguru rero nzamuke ngaruke mve Masisi, mfate Mutiri, Rusheberi nzamuke Buguri, Gatare, manuke njya mu Gisuma, nzamuke Mema, Bihambwe, Oso, Matanda ngaruke ku Mushaki, noneho mfate indi nzira. Kwa kundi umuhanda umanuka i Matanda, hari ibice biba byasigaye hakurya y'umuhanda. Navuze Nyabibwe, navuze Nyamirazo, navuze za Kanyamitsindo, navuze za Nteko. Ariko noneho inyuma y'ibyo bice hariyo ibindi tuza kubona tunyuze wa muhanda uva ku Mushaki ukazamuka Mushununu, ukagenda ukagera ahantu umuhanda ugabanamo kabiri, igice kimwe kijya i Murambi, ikindi cyinjira mu ifamu ya Bunyori. Ariko abo ngabo ni abakoreshaga imodoka. Abakoresha amaguru, hari inzira banyuraga ku ruhande, ifamu ya Bunyori ukayisiga iburyo, iyo wajyaga nka za Gitovu, za Kadirisha, ukamanuka umusozi uriho ifamu. Ni umusozi ushinze cyane, umusozi bita Kurikote. Abantu bacuruje inka, hari abantu twigeze kujya tujyana bacuruza inka, bazijyana ku Mushaki, kuko barazishoreraga, ntabwo zagendaga n'imodoka nk'uko tubizi mu Rwanda, nk'uko tubibona ho barazishoreraga, bakazishyira imbere nk'abazishoreye, bakazijyana ku isoko. Hari abantu rero bageraga kuri uriya musozi bacuruzaga inka, barabizi. Reka mbasuhuze abantu bose bazamutse Kurikote bajyanye amatungo ku Mushaki. Noneho rero hariya iyo wavaga muri Bunyori, winjiraga nabivuze iburyo, habaga Rubare. Ariko Rubare, noneho waba uri Rubare, hakurya ya Rubare usa n'ugarutse mu gice kireba Kirorerwa na Kagusa, hari Musongati rero ikagira nayo uduce twinshi. Hari aho bita ku Butanga, hari aho bita Icyandarama, hari ruguru ahegera Ruvunda aho bita mu Rutobotobo. Aho hose ni ahantu nzi, naharagiye inka, narahatembereye, ndahazi bihagije. Aho hantu rero haragenda hakagabana n'igice ahitwa za Rumeneti, noneho umanuka ujya kuri Kirorerwa. Musongati ni ahantu heza. Musongati ibamo amafamu cyane, hakaba n'akabeho, imbeho, noneho hahera ibirayi, hera ibijumba, hera n'imyumbati, hera n'amasaka, ibishyimbo. Ariko ibirayi birera cyane n'amashaza, ibintu bihera cyane, kugira ngo abantu barabizi, nk'abantu babaye za Cyandarama, abantu babaye mu Rutobotobo, barabizi cyane ko amashaza yera hariya, ni ibintu bazi.
Ubwo rero iyo uri Musongati nanone hakurya ya Gitigisa usa n'ugaruka Ikadirisha uba ubona Bunyori. Noneho wagaruka wakwambuka ugarutse Gitovu, ugarutse Rubare ukamanuka winjira muri Karambi. Karambi ikamanuka igabana n'igice cyitwa Buramo, ikanagabana na Rubari. Buramo iramanuka igafata kuri Rubari wa musozi muremure. Noneho hariya Karambi ikamanuka igakora kuri Kironko. Iyo ufashe Karambi rero, Karambi nayo ni ahantu hagari. Uyu munsi ushobora kuyigereranya n'imirenge yo mu Rwanda igera nko muri 2. Ushobora kuba nk'imirenge 2 cyangwa imirenge nk'itatu, kuko ni ahantu hagari. Iyo ufashe Karambi izamuka igakora kuri Rubare, ukamanuka ikaza igakora ku mugezi wa Maryoha uyigabanya n'amashuri y'Igitovu, noneho ikamanuka gutyo ikora kuri Maryoha. Ariko Maryoha tuze kuyumva neza igenda ihindura amazina. Nk'iyimanutse ikagera ahitwa Gashaki. Gashaki ni iruhande rwa Gitovu. Hari aho nzi bayita ngo ni Rutwara. Rutwara bayise Rutwara kuko hari aho yuzura ikaba yatwara n'abantu. Noneho ikagenda byagera kuri Kironko ikahahurira n'undi mugezi. Uwo mugezi ni umugezi ufata isoko hagati ya Ngendambuye na Kanigi. Hagati ya Ngendambuye na Kanigi ufata isoko ahantu hafi y'ahantu hari hatuye umusaza witwa Kanizio Nyamuzera, n'umugabo witwaga Kagibwami. Noneho ikamanuka ityo igabanya Kanigi, ikamanuka igabanya Kanigi na Ngendambuye, ikamanuka igakora kuri Gashaki Gahenerezo, ikagenda igafata hagati ya Gashaki n'aho bita Kubagambira. Kubagambira ni iwabo wa Mwangacucu. Mwangacucu uriya muzi uriya wabaye muri Kongo, wabaye umuyobozi, wabaye umusenateri. Aho rero twari muri Karambi, twari muri Ngendambuye, ariko icyo gice cyose bakita Gitovu. Igice iyo uvuze Karambi, iyo uvuze Rubare, iyo uvuze Ngendambuye, iyo uvuze za Kanigi, iyo umanutse ugafata Kironko, Gahenerezo, Karambi nayivuze, aho ni mu Gitovu, niho bita mu Gitovu. Iyo ufashe Kironko rero, Kironko nayo igira amazina menshi, hari uduce twinshi. Ahitwa kuri Goma, hari aho bita mu Ikipe Mafu, hari aho bita ku Mugunga, hari aho bita mu Isake, hari aho bita Rwanembwe, hari aho bita mu Rutovu. Hari ibice byinshi, Kironko ifite ibice byinshi. Ibyo bice ndimo mvuga bibamo amafamu, bibamo imirima ihingwa, ikera ibirayi, ikera ibishyimbo, ikera ibigori, ikera amasaka, n'urutoki rubayo. Hari aho usanga bafite urutoki ariko bitari cyane, bagira urutoki. Noneho reka turebe nk'amashuri hariya. Amashuri ari hafi hariya twavuga nk'ishuri ribanza primaire ya Musongati, hari primaire ya Gitovu, ni nayo primaire nkuru hariya cyane yabanje, hari primaire ya Kabaya, hari primaire ya Kironko, noneho hari n'akandi gace ka Gitovu kari muri Kagundu. Kagundu ijya gukora kuri Budacya aho bitaga ku mupaka, naho hari primaire ariko ibarizwa kuri Gitovu. Za primaire ziri aho ngaho muri ako gace nizo ngizo. Secondaire zari zihari ni Institut Karambi, ni ishuri ryaje nyuma ariko ryari ritaragira amashuri yose, ryari rifite kuva mu wa mbere kugeza mu wa kabiri, icyo bitaga CO, cycle d'orientation, ni nk'icyiciro rusange. Iyo wakirangizaga nibwo winjiraga muri section. Ahandi rero wabona secondaire hafi yaho hari Institut Matanda, ishuri ryo kuri paruwasi ya Matanda, nanaryizeho jye. Ahandi hari Nyakariba nanone ubuje muri Nyamitabo. Noneho muri Nyamitabo hakaba Institut Mapinduzi,
hakaba na Institut Rwamiko Ikanyatsi ku ba Adventiste, ubwo kariya gace karimo Nyamitabo, Nyakariba, Muheto na Kanyatsi karimo amashuri ya segonderi agera muri 3, harimo Mapinduzi, habaga biochimie, biologie chimie, Kanyatsi habaga math physique, na pedagogique ikaba kuri Institut Nyakariba. Ariko ubwo mba nagiye hirya inyuma ya Gitovu, ndi muri Bashari. Tugaruke hariya mu Gitovu, twavuze amashuri ya Epfo Masisi kuri territoire, amashuri 2. Andi mashuri yari hafi aho zari kure, hari za Institut Humure mu nzira zigana Ingungu, hari Kisimba, Ingungu, nayo amashuri yari hariya hafi. Wenda ahandi hashobora kuba hafi abantu bo muri kariya gace bajyaga kwiga ni i Burungu hafi ya Kirorerwa, hari Institut Kayembe. Kayembe nayo yagiraga pedagogique secondaire. Kaminuza rero abantu bahariya bigaga kuri za kaminuza zitandukanye, ntabwo kwiga kaminuza hariya byari byoroshye. I Goma hari hataraza kaminuza mbere, zatangiye kuza nyuma, haje izo bitaga za ISGA, Institut Supérieur de Gestion et Administration, zaje nyuma, zaje muri myaka ya za 90, nibwo zatangiye kuza za kaminuza hari i Goma, naho bashoboraga kwiga ni Goma. Nyuma amashuri ya kaminuza amaze kuhaza, ahandi bashoboraga kwiga ni Bukavu. Bukavu habaga za kaminuza zitandukanye, hari ISP, ISP ni Institut Supérieur Pédagogique de Bukavu, hari ISTM, Institut Supérieur de Technique Médicale, harangirizagamo abantu b'abaforomo n'abandi barebana ibijyanye n'imirire, nibyo twakwita uyu munsi nka food science. Noneho hakaba aho ni muri Bukavu, hakaba hari n'abahigaga theologie, habaga ishuri rya theologie protestante ryitwa ISTECI, haje na kaminuza yitwa ICB, Université Catholique de Bukavu. Izo ni za kaminuza abantu bahariya bajyaga kwigamo, ariko bakiga babayo. Hari na IEA, Université Évangélique en Afrique, nayo barayigagaho hariya ahitwa Ipanzi muri Bukavu. Bashoboraga no kujya kure, hari abajyaga i Lubumbashi kuri Université de Lubumbashi, hari abajyaga i Kisangani, Université de Kisangani, hari abajyaga muri za ISP zitandukanye, Buta n'ahandi, hari abajyaga i Kinshasa kuri Université de Kinshasa, hari abajyaga kuri ISP y'i Kinshasa yitwaga IPN, Institut Pédagogique National. Bigaga rero ahantu hatandukanye, hari n'abajyaga no mu yandi mahanga. Noneho tugaruke hariya, ibikorwa bya buri munsi byatungaga umuntu wa hariya, mbere na mbere ni ubuhinzi no korora. Byari ibintu bigoranye kugira ngo hariya muri Masisi ubone umuryango utoroye. Umuryango utoroye byabaga ari ikimenyetso cy'ubukene. Usanga borora amatungo magufi, ihene, ingurube, intama, hari n'abororaga inkwavu, ariko kuba muri Masisi udafite inka bakubaraga nk'umuntu w'umukene. Niba wabaga ufite n'inka n'ebyiri, eshatu, wabaga uri umukene, kuko hari n'abageraga no mu bihumbi n'ibihumbi. Hari niba bankurikiye babyumva babyibuka, nk'uwitwa Kasuku yari afite ifamu za Burengero, yari afite ifamu hariya Ngungu, ngira ngo baramuzi, yari afite inka nyinshi cyane. Hari n'abageraga aho bavuga ko ashobora kuba afite ngo mu bihumbi 900. Numva ko ni nyinshi. Hari Ndakora Muhunde, hari Gatare, ndetse ni Mahanga epfo ya Masisi territoire, yari afite inka nawe zitari hasi y'ibihumbi 5. Ni ukuvuga rero hariya hari abakire, hari abakene, ariko wabaga afite inka, nk'umuntu ufite inka hasi y'10 wabonaga rwose ko wamufataga nk'umukene, kuko hariya inka yari ikimenyetso cy'ubukire. Amata rero babanje kujya bayanywa, ugasanga barayanywa,
bageraho bakama bakaguhatira kunywa amata, hari n'aho bakumereraga nabi ngo unywe amata, kuko iyo batayanywaga yashoboraga gupfa, nta byuma byo kuyabika neza kugira ngo atangirika, niyo mpamvu bahatiraga abantu kuyanywa. Nyuma noneho haza kuza ikintu cy'ubucuruzi bw'amata, aho bashinze za fromagerie ukaba wagemurayo, noneho ku kwezi bakakubarira litiro ugemurayo bakakwishyura, bikaguha amafaranga, noneho ukagerayo wisigira unywa n'umuryango wawe. Noneho hari ibindi nabonaga ariko abantu baho ntabwo babikoreshaga, byakundaga gukoreshwa n'abashi baturutse i Bukavu, amashanja. Amashanja ni kuriya mata avura, ya bintu birimo bikomeye, bakaba babikamuye, byari ibiryo. Abashi baryaga amashanja, ugasanga barayarisha ubugari, ariko abantu b'aborozi bahariya barabitinyaga, wabonaga batabyumva, bo ntabwo bayaryaga. Kugira ngo ubone umuntu urya amashanja, amashanja ni nk'amata yavuze bakayakamura, bakavanamo biriya bintu bikomeye bimeze nk'amavuta, bimeze nk'insoro, noneho bakabirisha nk'ubugari, bakabirisha nk'ibindi biryo, ariko byakorwaga n'abantu baturutse za Bukavu cyane, abahariya ntabwo babikoreshaga. Hariya rero hari ahantu heza, abantu babana neza, ubona ari ibintu byiza, ubona ari igihugu cyiza. Kurwara byari gake, kuko kurwara byari gake, kuko wasangaga kubera imiterere yaho ni ahantu hakonja, uburwayi bukaba buke, umuntu yashoboraga kubaho agasaza atarwaye, kereka nka gripe igihe cy'izuba. Washobora kwivuza nk'i Matanda hari ibitaro, Masisi hari amavuriro, hari ibitaro i Masisi, hakaba n'ivuriro i Rusheberi, za Nyakariba n'ahandi habaga. Washobora no kwivuza i Goma, nabyo byarashobokaga, aho hose warahajyaga. Rero hari ahantu heza. Reka duhinire ahangaha kuri uyu munsi, tuvuge aho ngaho gusa. Ubwo tuvuze Mushaki, tuvuze Matanda, tuvuze za Nyambisi, za Nyamirazo, Nyabibwe, Kabaya, Kadirisha, tuvuze Musongati, tumanuke iruhande rwa Buramo, Karambi, Rubare, Kironko za Rwanembwe, Rutovu, ku Mugunga, kuri Goma n'ahandi. Ubutaha rero ngira ngo tuzafate noneho akise inyura Karuba, tureba za Ngungu, tumanuka epfo ku mashyamba, ku Batembo. Yari Sentama, ndabashimiye cyane, ariko sinasoza nabibukije ko abakunzi banjye mukora subscribe, mukande subscribe, abashya batarayikanda, kuko kwikanda ni ukukora ibikorwa inshuro imwe. Ikindi mujye mutwandikire, mudushyikirize ibyifuzo byanyu n'ibitekerezo byanyu, mubyandika handitse comment, kugira ngo turusheho kunoza ibyo tubakorera. Mbashimire rero abadukurikira bose, nshimire abantu bose bakurikiye ku kiganiro cyangwa ukumbuze bibwe, bagiye banasaba ko kigaruka. Birashoboka, dushobora kuzongera tukagisubiramo, noneho tukinjira mu buryo bwimbitse kuri buri hantu hagize bibwe.